Urupfu rw'umwana w'umukobwa rufite imyaka 22 y'amavuko witwaga Claudine Mukandayisenga warutuye mu karere ka Kicukiro mu murenge wa Kigarama ho mu kagari ka Bweranori rwamenyekanye mu gitondo cy'atariki ya mbere y'ukwa 11/2020 nyuma yaho umurambo we wagaragajwe n'imbwa zari ziri kumwe na shebuja muri icyo gitondo ubwo yaragiye muri siporo nk'uko byagarutsweho namwe mu baturage aho ngo yasanzwe yapfuye gusa ngo mbere y'uko yicwa yari yabanje gukorerwa ibyamfura mbi ndetse anabanza gukatwa bimwe mu bice by'umubiri we bamuzanye ninjoro mu modoka ngo baraza bajugunya hanga bamwambuye ubusa bamuciye na ka kantu kano kwibere bagaciye yambuye ubusa nyine bajugunya mwaho ngaho mu gitondo abantu bari giye muri umuntu agiye muri siporo yari afite imbwa imbwa niyo ya imbwa zihageza aho ari zanga kuhava zanze kuhava arebye aho ntari mu muntu bwahita hamagaza urwego rwa polisi nyine rurahagera Hanyuma ndagira ngo tugaruke ku mutekano wa hano hantu hari abavuga yuko n'ubundi hasanzwe hamburirwa abantu byaba ari byo cyane cyane kuva hashize igihe kirekire rwose ubahanga hahingwaga ibigori ariko ubu ngubu ntago bakibahinga ibigori kubera ko kubera hakundaga kuhamburirwa abahamburirwa amatelefoni hamwe bakahapfira n'abantu b'abakecuru bakafata ku ngufu rwose ahangaha cyangwa se byabimaze iminsi byaracogoye ubu nibwo byongeye kugaruka mwasaba iki noneho rero ubuyobozi kugira ngo umutekano wa hano wongere kwiyongera umutekano wa hano n'ubundi urakorwa ariko kubera kukorwa nyine n'inzego z'umutekano zo hasi ugasanga nyine harimo ibintu byo kudusuzugura nyine hakorwa irondo ry'umwuga n'iryo rikunda kuba rihari icyiza nuko baduha nka polisi ikajya idufata idufasha cyangwa se n'abasirikare bakajya badufasha buriya nibwo bageraho bakabagahabuka amakuru y'urupfu rw'uyu mukobwa nayamenye mu ijoro bityari ku cyumweru ko baje bakamuta bamwisha ariko yakoraga kuri rataje ya hari haruguru ubwo rero nkimara kubyumva byama narahangayitse kuko si ubwa mbere aha hantu bahicira abantu ariko cyane abagore n'abakobwa nk'ubu nta mugore wanyura hano mu masaha ya saa moya saa 12 n'igice aba yirukanwa ameze nk'umusazi kubera ko nta mutekano uhagije uhari bibaye byiza rero nka leta yacu kuko itwitaho tubizi ko idukunda yadufasha ahantu hakagira umutekano usesuye ahantu kuhanyura uri umugore uri umukobwa ni ikibazo icyo twasaba ubuyobozi kubera ko hanegereye n'umurenge ubona ari n'ahantu hari sekirite ari n'ahantu hari VIP badufasha hakaza umutekano usesuye tukajya tuhanyura nta gihunga nta n'ubwoba badufite ahantu hashize igihe kinini kuko no mu mwaka washize hano banze kuhahinga ibigori kubera icyo kibazo bagiye bahafatira n'abana batoya bakabakorera ibintu bibi bakabafata ku ngufu abana batoya b'abakobwa hari hakurya hari amashuri abana b'abakobwa bagomba gutaha hano hepfo ari hari amashuri abana b'abakobwa banyura no ku manywa barabafata ku manywa barabafata bakabakorera ibintu bibi cyane biteye ubwoba baherutse no kuhafatira umuntu w'umukecuru ukuze kandi aha hepfo muri aka gashyamba nawe urebye nta mutekano urimo kuko usanga abantu b'abagoma ariho bihishe mubona hakwiriye gukorwa iki ikintu twe twasaba nk'ubuyobozi bwacu nka leta bajya badufasha kuko abanyerondo ntago bakwifasha aha hantu bonyine n'amatara bayaduha abapolisi bakaza mbese tukabona umutekano usesuye tukabona ko turinzwe nta kibazo imana ikabidufashamo ariko na leta yacu yahagurutse gusa twebwe natwe twarazamutse ubwo tuhasanga bene wabo nyine nibo babibariraga bavuga yuko ngo babahamaga bababyaye ko ngo bamwishe bamutaruguru ikigo cy'amashuri gihari ngo niba mukeneye bazajye bamurengo muri ruhurura ngo niho bamutaye ngo ibintu byose babimwambuye bahuza n'uko basanga n'ubundi polisi ihari n'umuntu wari wahanyuze n'imbwa arahagera amaze kuhagera imbwa zanga kuhava amakuru nahari nubwo wanabaza ku ishanse yabo bivugwa yuko aba bantu bakoranaga aribo bamugiriye nabi abari bo turanye na Claudine nabo batangaza ko babajwe n'urupfu rw'uyu mukobwa bavuga ko yababaniraga nk'imfura aho basabye inzego z'umutekano ko mu gihe hazamenyekana bakoze ibi bakwiriye kubiryozwa byihanukiriwe ngiye cyo muziho nuko ari umwana witonda yari umukobwa mwiza ngende umukiriya we urupfu rwe warwakiriye gute shanarababaye cyane babimbwiriye ku isoko ndi kimisagara ndababara ariko sinabashe kubyumva barambwiye ngo hari umukobwa bishe ngo bamwiciye hariya hafi yo kwirebera
ndangije ngeze hano mbajije barambwe ngo ni wa mukiriya wawe sinabashe kubyakira no gucuruza byarananiye bitewe n'ukuntu niwe mukiriya nari mfite hano mu gipangu kugeza ubu ntituramenya yuko abamwishe wenda bafashwe urumva akwiye gukorerwa iki kugira ngo ngende kumva umuntu wese bazamubage bamukorera ubugome nk'ubwo bamukoreye nta muntu mu iki gipangu cyose nta n'umuntu yagiranaga nawe kibazo ariko bitewe n'ubugome bamukoreye turamutse tumenye umuntu wamukoreye ubwo bugome tuza bazabimwishure nk'uko yababaje abandi hari ahantu rero n'ibisanzwe ntaga ari ubwa mbere ntaga ari n'ubwa kabiri aya hantu na hantu habi ubwo rero ikintu twasaba ubuyobozi nuko bahashira uburinzi bukomeye bakahashira umutekano bakanareba kubera hari bisambo n'abantu babagome bose nyo bihisha kubera ntaga ari ubwa mbere abashinzwe umutekano bakahashira uburinzi bukomeye mama amakuru amakuru ni meza urupfu rw'uyu mukobwa warumenye gute warwakiriye gute urupfu rw'umwana rwa Corodina rwose rwarambabaje yari umukobwa mwiza wivira ku kazi akaza akajya muri dusha agakara bakiryamira mu gitondo akazinduka agenda twarababaye cyane ku buryo tubonye umuntu waba waramugiriye nabi rwose mwamukanira umukwiye kuko twarababaye cyane hari ahantu bahafatiye n'umukecuru w'imyaka 70 ku ngufu bahafatira n'undi mukobwa nawe wari inkumi bamufata ku ngufu bahafatira n'akana gatoya bagakoreye ibya mfura mbi bakajugunya ruguru y'umuhanda ariko nako ntago kapfuye karahari none icyo twasaba rwose ubuyobozi ni uko hari ahantu bahashyira uburinzi bukomeye kuko birababaje hari ibisambo hari abanywatabi rwose nicyo twasaba ubuyobozi nukuri abo bantu bafashwe nanjye uwo mwana naramubonye ahantu yari aryamye mbona urupfu bamwishe rurambabaza cyane ku buryo n'ubu sinshobora gusinzira n'umunsi n'umwe rwose ndacyabitekerezaho icyo nasaba rwose uwo muntu aramutse afashwe kumwereka imbaga nyamwinshi y'abanyarwanda natwe bakamuduha natwe tukamukorera bya mfurame nk'ibyo yakoreye uriya mwana w'umukobwa bamwe mu bakozi bakoranaga na Mukandayisenga Claudine n'agahinda kenshi batangarije BTN TV uko bamenye amakuru y'urupfu rwe nyuma yo gutandukana akazi karangiye ngo dore ko yari yahembwa agiye no kwimuka nimugoroba twirirwanya bisanzwe dukorana bisanzwe nimugoroba dusoje akazi turataha bisanzwe ndagenda ngeze mu rugo bukeye mu gitondo nka saa moya nibwo nakire telefoni ibwira ko Claudine yapfuye numva birantunguye cyane urupfu rwe rwarambabaje cyane nkurikije ukuntu twari twirirwanye mu kazi nkurikije ukuntu twari twatandukanye nimugoroba nta kibazo afite nta n'umutwe arwaye nta kibazo byarambabaje cyane bo nta urebye nta kintu wakigize nakora ariko nk'icyo nk'icyifuzo cyanjye numva ko wenda nk'ubutabera abashinzwe umutekano bakurikirana uwo muntu agahanwa kuko n'ubugome bukabije cyane ego nabimenye mbibwiwe na murumuna we yarampamagaye mu gitondo arambwira ngo Claudine yapfuye nyine ntago nahise mbyumva neza abantu babikoze ni inyamaswa pe sinzi se ntago babakira abantu babakira ahabo bihariye ntago babavanga n'abantu twagerageje kuvugana n'umuvugizi wa RIB bwana Dr. Murangira Thierry ariko inshuro zose twamushatse ku murongo wa telefone ntitwabashije kumubona tukaba twifuzaga kumenya aho ikurikirana ry'urupfu rwe rigeze kugira ngo nubwo nyakwigendera yitabye Imana umuryango uhabwe ubutabera tukaba twabamenyesha ko uyu Claudine witabye Imana wari ufite imyaka 22 yabanaga n'abanumuna be babiri aho umwe bafatanyaga gukora akazi k'ubufundi undi wakaba yari umunyeshuri ubu bose bakaba bari mu karere ka Nyamasheke ku ivuko nyuma yo kwerekeza
kubagezayo bagiye gushingura mukuru wabo mu makuru yacu ataha tukaba tuzabagezaho icyo urwego rw'igihugu rushinzwe ubugenzacyari buruvuga kuri iyi nkuru by'umwihariko ku gikorwa cyo gushakisha gukurikirana ndetse no guhana bagize uruhare mu rupfu rwa Claudine Ibarushimo ebiho iki Kevin Christian BTN TV ikigadi.